Nkwisabire wowe ushobora kunyumva, wowe ushobora mukozi w'Imana kutuyobora twebwe abo ushumbye, wowe ushobora kubasha kujya kuri kariya gatuti utuyobora, nagira ngo nkwisabire mujye mutuyobora mudushakira ibitunga umwuka wacu kugira ngo tubashe kugira roho nziza, kuko uyu mubiri mwe kuwibandaho, uyu mubiri ni twebwe tuwuyobora, ahubwo twebwe turi ya roho idutuyemo. Tujye tubasha kureba ibyagarura roho yacu kugira ngo tubashe kugira roho nziza, kuko roho twebwe turi muri ya roho idutuyemo, ntabwo ari twebwe uyu mubiri mureba. Uyu mubiri niwo twe kujya tuwibandaho kuko niwo utuyobya ukaba wadukura ku murongo, ariko iyo tuyoboye roho yacu neza tubasha kugira roho idutuyemo, tukabasha kugira umurongo mwiza. Ba marene, ba pare, ababyeyi bacu za shusho media, mudufashe mudukomeze kuduha umurongo mwiza kugira ngo tube roho nzima, roho idutuyemo, tube roho nziza. Murakoze.